Chéri, nari nkukumbuye. Wari unkumbuye? Igihe ntabwo nari nkumbuye. Kubera iki se, chéri? Ubwo se urumva byaba byiza gute n'ukuntu ugiye waje ugataha utamaze? None ko ntabyo wansabye, nari kubyibwira. Ese ko nari nguhamagaye ngo uze unsure, wari uje gutera amagi cyangwa wari uje Ikintu twavuganye, kandi ujye umenyera bene wanyu. Sasa huyu Ibyo nkwiye kugukorera, bro, ndagukubitisha inkuba. Umuntu ukubise urushyi ntabwo umuzi kandi. Yo, meze gute, man? Sitade uri mu rugo se? Narebe, reka nze mpagusanze nyine nawe kandi tujyane. Ciao. Super Jizo. Ya, nari nakubuze, man. Ndababaye, umbabarire ntunsakurishe uno munsi. Shami nabi, man. Ariko ni nabyo, ndabona unameze nabi umugani, ndabona umeze nk'umuntu waguze nayo ikananiwe. Sha byihoreye, nyiri ibyago imbwa ziramwonye. Akoniye hehe se? Uri umuhinzi? Sha birenze no kuba umuhinzi. Uzi kugura indaya ikanakwiba? Bya nyabyo si yakwimye? Yambaye ntabwo nyine yanyimye, urumva yari chéri wanjye, sibyo? Iyo umukobwa yaje kunsura, ndavuga ati: "Man, uri buze kuba." Yanyimye, man, bro. Njye nagiye kumufata hariya hirya moto maze kumunzanira. Ati: "Nizere ko Sasa witeguye ko tugiye huyu. kubomorana." Mbese moto yari wayishyuye? Cyaza mu gusubira ankubise urushyi, bro, ankubise urushyi, nabwo ukora ko habyumvise, ahubwo ndebera ko natwe ubwa bwoya. Oya, ndabona n'ubundi urwaye sida, wasanga yabonye nta kintu kirimo. Oya, ariko ngewe nyinshi nshaka kugira ngo tujyane ahantu kureba nyine hari umutipe ndi gukeka bita Eric asanzwe aha nyine. Eh, wowe Eric nanjye ndanamuzi. Si umuzi uriya mujamani? Uriya mujamani ni indaya, man. Akora mu gihe arabomora. Karitsiye yose umukobwa wese agezeho birangira amuriye. Aho ushatse wanagira. Njyewe reka tujyane kubera ko uriya mujama ndamutinya, buriya agira n'imbwa tu. Imbwa? Agira n'imbwa kandi urabizi ko Mbese ubwo yakwirenga ni iyi? Mwana, nawe ni ukumbereye se? Oya nyine, nayo nshatse kuvuga ko nta mbwa yakurya, man. Si ubwo umuntu nkawe. Ubwo muri make ushatse kuvuga ko nta mbwa Ni wowe yarya? mbwa nkuru nyine, nta kintu yagutwara. Ariko turajyana. Nizere ko nawe uri imbwa ya kabiri. Imbwa ya Oya, kabiri. ntacyo bitwaye, turajyana, ariko ngewe wapi. Utinya imbwa se? Oya, ntabwo bitwaye. Nawe utinya. Umva rero, uriya mujama ndamutera icyuma nisanga ari kumwe n'uriya mukobwa. Wakizanye se? I don't want peace. I want problems Ndamukubita always. n'ikibando ntaribi. Ahantu wanzanye ko ari heza? Erega n'ubundi nawe mba nabimenye, abakobwa b'iyi minsi musigaye mukunda igihuru gisigaye kiri kubikora muri iyi minsi. Njye nandese ko numva mbayemo benshi? Ni wowe wenyine, hari uwundi ukeka ko ntahazana, chéri? Nari ngize ngo hari n'abandi ukunda kuzana hano, niyo mpamvu nari ngize ubwoba. Nta bandi nazana, si ubwo urumva hari undi mukobwa uzi nkunda wowe? Hari nawe urabizi, nawe niyo tubizi. Oya, ntabwo ngikomeye. None se chéri, ni iki cyatumye umpamagara igitaraganya kugira ngo mve mu kazi izi saha? Ese chéri, ya mbwa yitwa Damu urayizi yo hirya iri? Uravuga yenda igera na Super Juice, chéri, wamuhagareye kumbwira imwe. Sha, wabyihoreye, agiye kumusura arambwira ngo muhe, ndabyanga. Chéri, ntabwo mbyumva. Damu urundi ujya kumusura gute? Sinari nakubujije kujya gusura abahungu? Si ubwo wari wagiyeyo gute ubundi? Yambwiye yanegera akabayike kugenda atari ibintu bisanzwe nk'inshuti, atambwira ngo muhabone, namukubise n'ubu. Eee chéri, ni ibyo mba nshaka ubundi, ujya ukubita imbwa n'ibibwana byayo. Mwemereye ukunda kunshyigikira. Mubonye? Uyu nguyu? Ni uyu nguyu. Ngo ninde wakubwiye ngo uri kumwe n'umugore wanjye? Poto. Kwa jina la Yesu.